Yego ye. Sirinda kwambara ibitenge bicuritse, iyo ujyamo ko bikarangira bikaba. Wowe mpagurukije mu buriri umuntu Usubiramo ujyana. Nose uba uri guhamagara umuntu wagira amahane Ariko agahenge mukama ko oya, kubanza reka tujye turavugisha ukuri, Imana ihoraho. Wagira umuntu azanabyuka yambaye ubusa hejuru Iyo yawe. Oya, iyo uri umudamu urumva neza. Abandi ubu akazi ntibari kugasoza. Ijambo Umubyizi ntibari kuwucyura. Nose uba uzi ko umuntu Ubu ni sangahe? Ariko Nose nta biryo byaraye. Mukama, Hari ubwo mba ndi twagiye bubyuke ndi turavugisha ukuri. guteka. Twagiye turavugisha ukuri, uriya mwana arava ku ishuri arye. Nose nta biryo Arakurya? Nta biryo byaraye mbere kugira umbwire gutyo ujye Ugiye ugabanya. kumuha ibyaraye. Umuntu aranimereye nabi, ndi kumva mu mubiri ntimereye neza. Wowe ntiwabyuka ngo ukore n'akazi? None niba uri mpamagare kunuku ugende. Ntaco, akira. Ishuri bampamagaye ngo bashaka amafaranga. Ntuzi ko umpaye make. Ngajane nguhaye make yase none ngo hagane ntafite, ubonye hari agandi mafaranga nsigaranye, hari aho ngukinze. None ubwo ndababwira kandi uzayabaha ryari? Ubu nababwiye ko ndaba mbabahaye makenya, wibura urantesha umutwe. Ariko hari n'ikindi kibazo. Ikihe kibazo? Hari ubwo nkubwiye ngo tujane mu kazi? Sindaramenya. Hari ubwo nkubwiye ngo mpekase? Hashize igihe kingana Hashize igihe kingana gutya, ndagira. Umuntu nawe hashize igihe kingana gute kikatuka umuntu. Amatafari sha turanaryo ko shanganye tumwe nzabaye imbwa mwe. Ariko yawe ni iki bwa kandi? Umuntu ufite umugore mwiza nk'uriya arengeho. Reba reba. Yigira ingegera, yigira imbozi. Uriya mugore iyo ngira amahirwe tugahura. Manya wahoze uri umugabo nyabaki wo kugeza mu kamana koko. Buriya kuva kera numva Mukamana naramukundaga. Yego, umeze neza. Ay, umubiri umeze neza se? Nose ko wari watinze? Ntawe uhari ahubwo se twese twakwinjira. Nose se wowe umpobera utinda? Umeze neza. Mbona rero mba nagukumbuye, si igihe urota abantu akivuye ahangaha nkata nkura ako gatelefone nawe icyo gukundira reka ubikorera igihe cya nyacyo. Ntabwo ushobora gutinzamo nkimara kubona yuko telefone isonga leta yumva karampamagaye. Wowe wanjye. Ntabwo mba ntekanye nanjye aho mba nicaye. Ufite muri cyiza se? Noneho uri kwisiga uduki se muri iyi minsi? Kugira ngo nakisiga ibiki yanjye bisanzwe. Umvanye. Erega iyo umuntu ari kumwe nawe buri gihe n'ubundi buri kintu bitewe n'ukuntu ugaragara umucyo wawe. Kandi ubu wasanga iyo ugeze ahantu mvuga nabi. Ibyo nabikora koko. Ntabwo nta kibazo. Uri kumva witeguye noneho? Biteguye, nta kibazo, meze neza kabisa. Karibu, injira nyine. Reka asukutunze gutemwa. Nuko yahise ahura. Kuko nari uko nguko wowe. Nuko yahise ahura na cyandaranya ubutumwa sha. Nuko Nta kibazo. Nihe gucyo gucyo ni sawa. Kuma utondeke neza. Urabona ko n'ikirere cyatangiye guhinduka. Cyane ba patora. Wakerewe mu kazi se? Wazindukiye kwa nyiramapfa. Seko utari kuvuga noneho ra. Niko. Ndavuga iki? Sigaza akazi tukarangije neza neza pe. Yarakize. Uje amasaha amwe. Mu nzira. Aho twabyishe se. Nta ryamenetse, ubwo ni mazima. Ni mazima. Ni mazima. Amatafari y'abandi mwamennye muzi ngo namubwira ngo Ni mazima pe. Mushireho iyo shashi. Ni mazima rwose, nta kibazo. Aya mwabumbye nangahe? Woyirebe ni amatafari 62. Urutiba ruri hehe? Eh? Urutiba mwarushize. Mukamange ntabwo byavamo, reka nkubwize ukuri. Uranyishyura, ntabwo ndi busohoke nta mukamange. Wavuye imbere ngisohokera. Ibyo ni byiza. Wavimbe nisohokere, wavimbe, wavimbe ngisohokere. Umbwire icyo, umbwire icyo. Umaze kwihangana ejo, noneho ndarambiwe. Ntuza kuntegekera iwanjye, ntuza kuntegekera. Okay, ushobora kumbwira gutyo bikagukoraho, ntabwo byaba. Tumugusohoke, Ibyo se tumugusohoke. ni ibiki? Ariko mukama, uzi ko bino bintu ushobora kubikinisha bikagukoraho. Ibiki, ibiki? Ngibiki? Ibiki nyine? None se hano ni iwanjye? Ndi reka nkubwire, cyakora cyo none naje nje, ntabwo navanga mu rugo utampaye amafaranga. Ugatumuka, mvira mu rugo muho. Umbabarire. Mvira mu rugo. Nturumva? Wakoze iki? Wowe iki? Wakoze iki? Reka nkwereke. Ubu noneho birakomeye. Nta nubwo ndibuhaguruke hano mu rugo nta mafaranga. Ariko imbwa zihunguye ivumbi. Ndavuze ngo sohoka, mvira mu rugo. Ako mukama. Uri kunyumva neza? Oya, mukama, Genda hatagera umuntu ugusanga Shisha, hano. reka Gira nkubwize vuba. ukuri, reka nkubwize. Umbwire iki? Urumva? Umbwire iki? Reba nk'ibintu byose mba nagukoreye. Ibiki? Urumva? Wakoze Ugeze ibiki? kuba Wakoze ibiki? Unteka imitwe, ukancuka ndi umwana ngana guca, urumva? Hanyuma mve n'ahangaha nta n'ikintu Umwana mbwiye. ungana Urabizi gutya. neza Reba yuko urwo ruhaza ariko wikoreye, reba urwo ruhaza wikoreye, nta n'isoni. Hari umwana ugira urwo rutwe rungana Noneho gutya? reka nkwereke, sibyo? Winyereka. Suze Ntabwo ngo nshaka kureba, ntabwo nshaka kureba. Ibi bintu uzi ko byagukora, wibuke ngo ariko Fred hari igihe yaza akagukana cyangwa Niyo akakwiruka. mpamvu nari ndi kukubwira ngo Noneho kugira ngo ubyemere. Akirukana nde? None uzi ngo yabyemera? Ehe, ndagira ngo nkumenyeshe ko nawe afite iwabo, uri kunyumva neza? Niba afite iwabo rero, nanjye ibyo simbyitayeho. Icyo nzi Tumugare, cyo mvira noneho mu rugo, noneho mvira birajya mu rugo. Birajya ku mugaragaro, ntabwo ndi buve hano. Hey, Ntabwo nyiri buve hano. ntabwo ushaka kuhava? Njye ntabwo mpava, urumva? Ngaho, Ntabwo mpava utanyishyuye. nyanyanyaza. Ntabwo mpava utanyishyuye. Ndindira urugo. Kandi uranyishyura kuko abi ntakeza. Urayankuraho ntabishaka. Ndavuze induru, yenda nabo ku murenge bahurure. Kubita, reka Byose biragaragara. Reka ngufashe, Umva. reka ngufashe. Umva nkubwire. Reka ngufashe Byose gukubita akaruru. Umva, birajya ku mugaragaro. Ayi, ngaho reba ikigabo kingana gutya. Ikigabo- Kirashya gutya. Ibyo se Cyuzuye birakureba, ubwanwa. ibyo birakureba. Kiri bugende kiri gutera akaruru ngo umugore agifashe ku Hari ikibazo Njye afite nigeze se? gufata ku ngufu. Muri aho ye? Umva nawe, nta mwanya dufite. Njye nigeze gukora ibi byose, nta n'isoni. Mukama. Urumva ukuntu waha nawe winyabiza? Ikibazo hepfo aho ngaho gutya. Humura, byose birahari. Humura weho. Birahari, nta kibazo. Ahubwo se mukecuru mwamwavuganyira? Ni mukecuru twavuganye, nta kibazo. Ugira Wumva ikibazo se? rwose, ugira Reka ikibazo. ibyacu ngo byakemutse. Amafaranga agarahari, uriya mukecuru usaburaga amafaranga ariburira. Buriya Ahubwo ni uko numvishije yari ari no ibyo ni byo. kumbwira ngo ari no kumbwira ngo nahajya muri rwa murima gwe gundi, naho turajya kugira hari imita. Nta kibazo ko duhari kandi twamagariwe. Njye ikintu nshaka kuvuga, niba mushaka kuba birizerwa, mubingaragarize. Tutakoze ni iki? Ikintu ndi gushaka kuvuga nyine, urabona nk'ubu ngubu iyo uhembwa amenyaga ahantu wanyuze. Ubura. Iyo wahembwa amenyaga ahantu Umunsi ugu munsi byatungana. Nturaga ari uko ndi kubabwira, ntihabonetse akazaboneka. Si uvuye kwa mukecuru iri joro, uyu munsi wa none njye nawe. Ubwo Nanjye ndambaye. Amasago ni gagande, ntimugire ikibazo. Cyane, Ubwo cyane turaza kuza rwose. kugira gute, turaza Sawa, kugira- ntacu. Nta kibazo pe. Rwa rutora hehe mwa? Mugire. Zana rwa rutora urimo aho hepfo. Winyabiza, uje gushaka iki hano? Hari umuntu wagutumiye? Tumukuve hano, nta mwanya dufite. Sinankubaza ikibazo uri Ndavuze kugirana n'uwo murumuna wawe. Ntabwo bikureba. Ndavuze ngo sohoka. Ntabwo njye Ndavuze ngo va ahangaha, Umva genda. nkubwire mukama, utaza n'ibyo kumbwira ngo ugende, ntabwo nshobora kuvaga nta mafaranga yanjye Ni umpaye. izina ry'Imana, ivumbi riratumukira muri uru rugo. Ntabwo ibyo nabyihanganira. Ndagira Uri ngo kumva? mumenyeshe ko Mu ntayahaye. by'ukuri mukama, muri gupfa iki? Nyiramavuga ibikugenza, nawe uve ahangaha, nta mwanya dufite. Uje gushaka iki? Uje gukora iki? Ushaka nde? Nari nje kureba ndarangiza. Nawe uhari, genda. Naza ndamubwira kumushaka. Va ahangaha. Ariko ko ntari buve hano, ushaka? Ndavuze ngo va Ndava hano ahangaha. ariko nandari ubutumwa. Umva nkubwire. Va ahangaha. Utaza n'ibintu byo Va ahangaha, ntabwo mbishaka. Ntabwo ndi buhave noneho. Ntabwo ndi buhave. Ugiye no kuhangana nanjye iwanjye. Mpangana nawe iwawe se hano ni ngombwa ngo mpangane nawe? Watumutse Hari ubwo ukagenda. mukozeho mbese? Watumutse Ntabwo ukagenda. mpava. Umva nkubwire mukama, reka nkubwire. Umbwire iki? Ntabwo njye ndi buve hano, banza unyishyure amafaranga Nta mafaranga yawe ahari. Nonese njye nkorera ubu. Wakoze iki? Nirwa Wakoze iki? Nirwa nihaganyura ku buntu njyewe, niba utarabizi none ntabwo ndi buve hano. Umva, reka nkubwire, ngiye kukwereka uko intama zambara. Hari ikibazo se? Ndavuze ngo va hano. Ntabwo mva hano. Nta nubwo wamenya ko wari umugabo wawe muto. Kagabanywa ibirenge. Murumuna w'umugabo wawe. Iyi nyana y'imbwa mbere umugabo. Nyana y'imbwa yihese. Ndavuze ngo va ahangaha, uri kunyumva neza? Ntabwo mpava. Wariyivumbira. Ukenge. Icyo wakora Mukamana, umva. uramubarirwa, ntabwo uramubarirwa. Nishake mubarirwe. Ndavuze Icyo wakora cyose, umva. Ndatabaza. Njye ntabwo ndi buve hano, izina ry'Imana mukama, ni izina ry'Imana, ntabwo ushobora kuvanga utanyishyura amafaranga yanjye. Kandi uri wa mugabo, nshaka amahane. Ariko uzi mukama, ushobora kuba warangiza ikigoryi ukagira ngo hari nta Ikigoryi sori. Mwiriwe, mwiriwe. Umva nkubwire, mukama utazana ibintu byo kundwana, urumva ngenda kwiyamye, umbabarire kandi. Mubabarire. Mubabarire iki? Mubabarire iki? Ubundi hari ibintu bitatu biranga umuntu ugiye gusara, njye narabyize. Icya mbere ni ukwivugisha. Itonde. Icya kabiri kwibagirwa. Icya gatatu ndi kukibuka neza, ariko njye nari nkibutse, ariko ubutumwa nawe baravuze ngo ibyo bimenyetso yabigaragaje mbere yuko ibyo byose biba. Noneho nakamubwira, buriya iyo umuntu agiye gusara umugani we arabyerekana, ibyo bimenyetso byose birigaragaza. Kamutera inkuru, ariko mva nkubwire, yandaranye ubutumwa. Buriya muri iyi minsi abantu nubwo bafite ibibazo, bafite depression, bafite ihungabana riteye ubwoba. Ibaze ko ndaranye ubutumwa twahuye ejo bundi ku muhanda, yari ari kwivugisha nta muntu bari kuvugana, akibaza akanisubiza. Ibaze ko yari gutera imirwi amafaranga 4000, Mukamana 3 ni mu 4000, umuhinzi 2. Ariko si bite byanyu? Wamubwiye akagenda. Bwira Mukamana mpereza amafaranga yanjye mve hano ngende. Kurikirana. Urumva iki? Nampa amafaranga yanjye nigende. Amafaranga? Usigaye uguzanya na Mukamana se? Si nguyu se wamubaza? Ahubwo si ikibazo. Usigaye ugera mu rugo iwanje ntunambwire kuje? Aha, ye, mubaze. Nkoresha akazi, wirirwa unkoresha akazi nkakubita icyumye woshye ku rutare ukagira ngo ndimo nakorera ubuntu, noneho nje ibyo byavamo se? Ngo? Mukama. Mubwira amafaranga nigende. Uhuragura ibishimbo byumye. Si nguyu mwamubaza ariko. Ago mafaranga muri gupfa nagagenda gate. Oya ntago ndi kumva neza, ayo mafaranga ntayiki. Wavuye mu rugo ukagenda. Urarinda uvuga gutyo, mpa amafaranga yanjye ngende. Hanyuma wumva tukandongora, urabona ndije cyane muri uru rugo. Urumva? Akagira gute? Akandongora mu musingu uyu. Ufite igitsina ku buryo yajya kukurongora. Nese urabiyoboye nturi mukuru wanjye. Uri kumva? Ubwo amaze kuba ngahe? 3 Mukamana, umuhinzi 2000, umunyeshuri 4000. Akomereza. Uri kumva icyo kintu? Kumva ibyo bintu byavamo. 26 abivunja abimutera imibare mu 4000. Kumva ikibazo cy'umugabana urwego kigeze. Wewe impamvu ngubwiye ngo ndaraje ubutumwa byaratombotse. Njyewe reka ngubwire. Nagiye kubona mbona umugabo araje yihuse. Ariko atanye n'ikabutura yabizinze. Aba arakase asubira inyuma yongera aragaruka agera ku byatsi. Arahira ibyatsi. Ndi hiriya hakurya mbona akase mu gahuru. Nanjye nzaniye gatera ngo ngiye kumuhengereza. Dukubite nayo itatu ava mu gihuru neza neza. Avuye kujya mu gihuru hafi y'inzira kubugira no mu nzira gutya wahita umureba ukamubona. Muganga afite ikibazo. Buriya niho yari kubishima yahaguze ibyatsi akahiramo n'isosi. Igisura. Yirukangaga umusozi wose afashe hano. Ana yese nijoro. None se ubu ngubu koko wenda bavugaga ngo umuntu yageze nabi yakoze iki? Oya menya tutari kumva neza. Ntabwo nje ndi kubyumva neza. Musobanure neza. Ibyo bintu ngo bimeze bite? Mukamambwira. Yagukoreye kazi iki? Hari kuvuga ngo yahuraguye ibyumye ni ibishimbo mwahuye ni. Uramurongora afite igitsina? Njyewe ndagifite. Ariko biroroshe nanjye ndi kubaza ibyo ndi kubaza amenyo bw'inkoko ndi kureba umunwa. Umva se nangahe? Ni 10,000 nimubimereze mureko ntava hano. Akurongoreraga 10,000? None se nibyo dukora nyine urumva? Fatirana ukambwira ngo nguranyishyura hanyuma ugashaka no kubwira ngo uranyambura. Usigara umupfubuzi. Ibyo ntago aribyo mvuze. Reka nkwereke. Nyirama guza 10,000 mbe nyamuhanga. Ndakicwa n'amacinya habe niritoboye. Oya suri buze kuyakuraho si ntacu uraza kugakura. Amafaranga ndagabona ari uko mugurishije zira mari zanje ubundi isugi mu mufuka rwose. Oya uretse nze ngabazane uretse. Umva nkubwire Mukama udakomeza nyamara ntabwo biragarukira. Urumva? Sha Mukama buretse yikoreye amabuye aremere imbwakazi y'umugore ije kukamanika. Ako nyirama nk'ubu ngubu ni igiki mba ntarakoze. Wapfubyaho yapfuburwa n'uruhinja abyaye. Ngakomera ninda amavunja arahandura. Ubu ngubu urabamwita murumuna wawe se cyangwa wamwita umugabo mu rugo? Ntiyazagaje hano ngaho kurya. Nuko gukenya. Ni ukugukenya ni ukuri. Naho rero nguwububa ngabonwaga nuhagaze. Mwe ntibiyanitse.